Ya urakoze ngira ngo ni match yacu ya kabiri yo gutangira kwitegura amashanwa ya CHAN match ya mbere nyamwara ikurikiye nago twitwaye neza cyane kuko tutashoboye gutsinda ariko none kiza nuko tutatsinzwe ngira ngo rero na match ya kabiri nta yindi objectif dufite ni ukureba none equipe dufite imbere ya Brazzaville changement zimwe zimwe zizaba kuko iyi mikino niyo ntego nyamukuru ni uku kureba ekipe dufite niba koko yiteguye kuzajya muri CHAN abakinnyi bacu niba biteguye koko ibyo tubasaba niba ariko babikora mu mamatch hanyuma nanone tukivuza ko nanone twanayitsinda kubirumvikana ko turi mu rugo kandi buryo witegura unatsinda hari byinshi cyane byongera mu bakinnyi icyizere kuri ekipe icyizere ku bakinnyi icyizere ku bafana ngira ngo rero turabyifuza ko tuyitsinda ariko nanone tugomba kuhashansa abakinnyi benshi kugira ngo turebe mu by'ukuri niba tuzajyana ekipe yuzuye kandi ihamye ikomeye ku mpande zose. Abafuza abakinnyi buzuye duhita dukurikiza ku mukinnyi Ndeko Felix wahamagawe nkuza gufasha abandi kugira ngo tubwire kuri uyu mukinnyi ihamagarwa ry'igihugu. Ya njye nabivuze kenshi ko imiryango y'ikipe y'igihugu ihora ifunguye kubinjira cyane cyane kubinjira kuko urumva ko tuba dushaka kugira ngo twubake ekipe ihamye ekipe y'ubukombe ntabwo rero ibyo wabikora utafunguye imiryango ureba ekipe ufite ukareba ibisubizo ufite ku myanya runaka ibonye ko hari imyanya utaruzuza neza niyo mpamvu rero ugerageza gukomeza gushaka abakinnyi ukanabahinduranya ni muri ubwo buryo rero na Ndeko Felix yaje malheureusement ko atazakina match yeje kuko nta pasiporo afite kandi nubwo se ari umukino wa gishuti bisaba ko umuntu apresenta pasiporo y'akazi cyangwa se pasiporo imuranga ngira ngo rero tuzakomeza guha n'amahirwe abandi bakinnyi n'abari hano bose navuga ko batarizera ko bamaze gufata umwanya ijana ku ijana so amahirwe aracyafunguye ku bakinnyi benshi kuko ni fase ya preparation turimo kandi ntabwo waprepara gusa uprepara abakinnyi 20 cyangwa 23 gusa ugomba kugira na chance ugenda uha n'abandi. Ya ntabwo ari bibi ntabwo ari bibi kuko nkuko bivuze harimo abakinnyi CHAN y'ubushize harimo abakinnyi CHAN yabereye hano mu Rwanda ya 2016 harimo n'abagiye bagenda biyongeramo bitewe n'ukuntu bagiye bigaragaza mu muri shampiyona cyangwa se mu bihe bishize ngira ngo rero umwuka uri muri ekipe ni mwiza guhuza nabyo ntabwo bigoranye cyane ariko nanone nicyo kiza cya match nk'aya ngaya niho byose birebera kuko bashobora guhuza myitozo ariko bagera muri match nibahuze kuko match n'imyitozo babitandukanye hari utabyakira vuba hari ubyakira vuba hari ubakitinye hari umva ahita yirekura muri match ndetse akanakora nibyo atakoze myitozo ngira ngo rero ni ndahangaha tubibonera nta handi ntago wabijije mu myitozo gusa hari amatsiko wenda ku bakinnyi bakina no hanze ko mu kwezi kwa gatatu kugiye gutangira mu mezi imbere hari imikino y'igikombe cya Afrika n'ubundi abakinnyi tubonye mu masura harabatse ni bazakoresha kugira ngo bitegurwe CHAN cyangwa se n'abaprofesiyoneli bazaza kugira ngo bafashe ekipe y'igihugu byo hari kimwe mwabitekereza. Oya ntago nanone wategura ekipe ya CHAN hanyuma ugakoresha abakinnyi baturuka hanze nanone icyo gihe ngira ngo urimo wima amahirwe abo uzakenera kuko ubizi ko umukinnyi ukina hanze udakina muri shampiyona muri icyo gihugu atemerewe gukina ngira ngo rero ari nayo mpamvu nasi tugeze tubitabaza turimo turakoresha abakinnyi bari lokali ubwo rero tugera mu yandi marushanwa ya AFCON birumvikana ko tuzavanga ekipe kuko dukeneye nanone kongera imbaraga ariko ku bya CHAN ibyo ni abakinnyi bari lokali 100%. Ubutumwa ya turi mu rugo ngira ngo yego ni byiza ko turiga nk'abatoza turiga nk'abakinnyi ariko natwe nk'abafana tujye twiga kuko ibona ukuntu abandi bafana hanze babashyikira ekipe zabo bitabira ku mastade mu bibi ni byiza ntabwo bacika intege ngira ngo rero nabyo twabyagombye kutubera amasomo ntitugakunde iby'ahandi gusa cyangwa ntitukumve ko ibyacu ari byo bitandukanye n'iby'abandi kwiga ni uguhozaho ngira ngo rero nta kindi tubasaba ni uku ni igihugu cyabo ntandi mahitamo bafite ni ugukunda igihugu cyabo rero natwe ngira ngo bagomba kuza kudushyigikira n'abakinnyi bakazakora akazi kabo mu kibuga.
Kocha mwatubira kuri filosofie ya match mwatubira uburyo abakinnyi bazaba bitwaye mu kibuga kugira ngo wenda system de jeu yanyu nayo yadufasha kugira ngo abone system de jeu uko twakinye muri Cameroon ntabwo ariko tuzakina ejo kuko nanone ntago wajya mu irushanwa uzakina ibintu bimwe gusa kuko ari igihe ugera mu irushanwa cyangwa se muri match ugasanga uwo mukina yakwize ugasanga byose byawe yabirangije ngo rero ugomba kuba ufite plan B ngo rero tuzagerageza uburyo bubiri cyangwa butatu kugira ngo niba ngombwa kuko tuzagerageje ku bwaplika mu gihe byabaye ngombwa ntabwo navuga rero ngo system tuzakina n'iyi cyangwa twakinye iyi ngiyi ibyo ni ibyacu n'abakinnyi barabizi twarabyitoje kandi ku munsi wose tuzagerageza ku bwaplika bitandukanye n'uko twakinye muri Cameroon. Coach abantu benshi abazi umupira n'abatawuzi harabigize abasesenguzi harabavuga byinshi nubwo tubaze ibyo tuzi twirango ngira mutubwire kuri kesi ya bukuru kubijyanye n'abavuga ibintu uko bitari irango abantu bashire ku mucyo. Ah oya ntago ndi hano kugira ngo wenda ni mbwira abantu cyangwa se nemeza abantu cyangwa mbahindure mu mitwe yabo. Ibibazo bya bukuru ntago ari ibibazo bikomeye cyane nta nubwo nabyita n'ibibazo ndetse ariko reka byose tubihe igihe ntago ndi bukora izindi commentaire kuri ibyo bintu. Bukuru ni umukinnyi cyo kimwe n'abandi benshi batari mu ikipe y'igihugu batahamagawe ubwo rero nta ndumva nta kindi kintu umuntu yavuga kuko tugiye kuvuga bukuru twavuga benshi badahari uyu munsi kandi tubona bitwara neza muri shampiyona ariko nanone abakinnyi bose beza ntago bose bashobora kuza mu ikipe y'igihugu keretse ubwo ikipe y'igihugu iba yari y'abakinnyi ijana kuri match. Ngira ngo icyo twabivugaho muri Cameroon twagerageje kwitwara neza nubwo bitagenze neza cyane gusa icyo twasezeranye abanyarwanda ni match yo mu rugo ni match tutifuza gutakaza ni match twumva ko tugomba kubona intsinzi imbere yo kujya muri chance ni match iri gutegura cyane niyo dutegereje yonyine kugira ngo tuyifate nk'aho ariyo match ya mikare ya nyuma so ndibaza ko rero ari match tugomba gushaka intsinzi kugira ngo iduhe icyizere cyo kuzajya muri chance tumeze neza. Filosofia ya match nka kapiteni ubareberera ubayobora turi ngo tubwire umwuka uko hagaze gatya abakinnyi ndetse no mu kibuga batubwire ko mukoshye ngira ngo koko ukuntu match iteye ni match itoroshye ariko tuzakina na ekipe ya Congo Brazzaville ni ekipe ikomeye natwe turakomeye no kuvuga ko tari ekipe iri hasi ni ekipe zikomeye zigiye guhura icyo navuga nuko rero abakinnyi bameze neza umwuka umeze neza icyo bashaka cyose icyo bategura cyose ni intsinzi so ndumva ko rero icyo twategereza ari ku munsi w'ejo hanyuma tukaza gushaka intsinzi kuri iriya match. Ngira ngo koko kuba ari umukinnyi mushya ntabwo ari umukinnyi mushya muri shampiyona yacu ni umukinnyi mushya muri ekipe nationale ariko ekipe nationale umunsi ku wundi ihora ifunguye buri mukinnyi wese arayemerewe uwitwaye neza abasha kuyigera amasoro numva ko ari umukinnyi rero waje kutwongera ingufu kandi ndibaza ko nawe ari umukinnyi umaje kubigaragaza kandi no muri ekipe nationale agiye kuza kubyerekana. Ubutumwa ku bakunzi ba ekipe y'igihugu nibaze batube inyuma badutere imbaraga no kuvuga ko natwe iyo tubabona hariya tuba twishimye kandi twumva ko twakoresha ingufu zirenze kugira tubashimishe so rero bazaza ari benshi twiteguye kubashimisha.